dufite byinshi reba igihe twagenda nk'abahasira hasara ibyo tuvuyemo uragira ngo bimenyekane none se ngo guke nka umva reka mwigire se uyu munsi urabona ko twahasara inzoga itakindije ariko se bari abantu wanyoherereje ni bwo kuki urabona ko rero ntubizi nyine ubundi ko abantu bose ikimbabaje ni uko abaswa nka bariya babonye isura yanjye ku busama ntabwo mba nshaka ngo umuntu tutageranye diri ifatika abone isura yanjye rega nibyo bantu bose rega nubwo rega yanayibona wowe apfa kuba umugambi ufite wuzi nawo wafite wuzi Karongo tugende mwana n'amasaha ko wowe bise byawe kuko wihutira ugomba no kugenda gake gake mwana rega tukanaganira dukwiye kugera mu rugo kugira ngo turebe uko bimeze ejo tuze mu kazi bimeze neza reka rero twerekere tugere mu rugo nta kibazo urumva ahubwo buretse iramutika kugonga sha ubundi bite byawe ibintu byawe kuko mbonde urimo wiruka waretse tukagenda nkakugurira nakamwe oya se Karongo utubari twawe naracanye kujyana nawe cyane nicyo ubona ngenda ntakeneye n'agacupa k'iruzi oya reka tugende ahubwo ndabona ibintu ahubwo se Karongo hari ikintu giherutse kunanga wumvisha ngo ejo bundi ngo wari wishyiriye biriya wakoze ni ibiki gute se kandi wahindutse ibyari cyane aho utangiye kujya untuka none neza none aho utangiye kugira gusa mfite ubwenge nk'ubw'isi none ntago wahindutse ibyari gute se kandi none ejo bundi nari numvishe ngo wishyiriye ipanu ngo igukarange so ariko rero umwana ubona ku buryo none usigaye none nanjye unantuka none ngo ndisabe ndifi kuya ntago ari ukugutuka ahubwo ikintu kiri kunangaza kuki wari wishyiriye ejo bundi soso wabonaga atari bugukarange buriya nagukarange rero uriya mugore ntabwo none se ni iki cyari gitumye wishyira soso ngo agukarangire ku ipanu buriya wabonaga yuko uri bujyeyo bikarangira neza ntabwo byari kunyorohera nyine nawe urabyumva niba nari ngiye kumubaza amakuru y'uko bimeze nari namaze no gukurura amakuru n'aho aba agombaga no kumenya n'amakuru y'umuhungu wanjye uko bimeze tugende sha ariko reka nkuburire hari igihe rimwe bazagukarangira ku ipanu ntahari tugende ahantu hizewe tugenda umuntu mufitanye relation inshuti imeze neza reka nkubwire kuba naragiyeyo ndi gushakisha reka mwana abantu babantu nawe ugira ngo urabizi ntabwo wagenda ngo uterere iyo ngiyo uri umuntu mufitanye umwana mugomba no kumenya uko ubuzima bw'umwana bumeze ukamenya iyo biva n'iyo bijya niyo mpamvu rero yatumye njya kumusura navuga ntibyanze bikunze menye uko bimeze ahubwo nagezeyo nyine ntera utwatsi nyine nawe urabyumva ngwino dutahisha amasaha aragiye niko tugende mwana urumva nyine ntabwo nari kubura n'ubundi kubijyamo ngo menye uri umwana buriya ni igihango gikomeye cyane ariko kuri guseta ibirenge ubu warahiye ngo utanyuze ku kabari ni wataye ntabwo ibisikonde bukonje cyane ubundi bimeze bite ntabwo ari kuvuga ngo ko nkonje cyane jewe ibintu by'inzoga narabikatiye kuva nabonye ukuntu zakugize ugata umutwe bene kari akagera ariko mwana rega ushobora kugabanya ariko ntabwo wavuga ngo urazikura zirikana se Karongo reka nkubwire fata kamwe konyine ugerayo ari kamwe ariko wisanga wagize gute wateruye akabari kugira ngo warabibonye ko ibintu byose bisigaye ari ku murongo ntizagukubise hasi ngafata kamwe tubiri ubwo biba birangiye mba numva ko ari iyo ngiyo ariyo system sawa noneho